Kwa Jeune Habyarimana. Jeune utanze pasi hariya, ati nta kurarira kurimo. Aramanutse rero Kikunda Musombwa, pasi nziza cyane, bari bitsinze igitego, kamera cyakomeye nanone igitego. Suleimani Mudeyi utsinze igitego cya mbere cya Musanze, bari bagishatse kuva kare, ubona ko hagati yari bitangiye gupfa ku ruhande rwa APR Football Club, bagenda barerekanya. Suleimani rero akaba abonye igitego cya mbere cya Musanze Football Club. Urebye ni contre attaque ikozwe vuba vuba, bahita bakora umupira. Nicyo nahoze nkubwira ko Suleiman ku mipira ica mu mpande ashobora kuba mordant akabatsinda igitego. Voilà, umupira Habyarimana Eugene yazamutse atera ku ruhande ahereza Kaburuta. Urabona ko uyu musore Mangwende yatinze kujya kumufata yibaza ko ari oruje. Kaburuta arinjira atera umupira bawugarura. D'abord ikosa ryakozwe na Ombolenga. Ombolenga awuteye awo arawugaruka, usanga abasore bahagaze neza. Ahubwo yari yitsinze nawe, urabona uburyo yarawuteye Ombolenga. Urabona uburyo batsinze igitego Musanze Football Club ikaba iyoboye ahangaha igitego kimwe mbere y'uko igice cya mbere kirangira. Mbere y'uko igice cya mbere kirangira, umupira ugeze kwa Iranzi. Iranzi arawukebye hariya, igitego! Igitego cyo kwishyura hano cya Muhadjiri, pasi nziza ahawe na Iranzi. Yusufu ariko muhagaze gute mwebwe? Yabwiraga umunyezamu ati ubundi wari wakagombye kuba wabaye iwawe hafi bibiri cyangwa bitatu. Hariya rero ni ka kamaro Iranzi yazanye, urabona ko mukuru aba ari mukuru. Agiye gutera umupira bamuretse. Iranzi Jean Claude utanze pasi hariya ahaye ne Jihad ushaka kurekura shoti rikomeye cyane, igitego! Igitego cya kabiri cya APR cyiza cyane. Jihad yaberetse ko koko akwiriye kujya i Burayi. Urebye Jihad atsinzemo kiriya gitego, nanone ni umukinnyi bahaye umwanya wo gutera. Uyu ntabwo ari umukinnyi wo guha espace. Urabona ko na Afande Mubaraka ahise amukomera amashyi ati ahagurutse rwose, uri umuntu w'umugabo. Reba urebe aho giturutse. Iranzi aravuze ati we ngwino nguhereze umupira, ngwino nguhereze, atanga akantu gatoya. Reba barirenga ko ariya utabashije kumufata neza. Jihad ahita yaruma atsinze igitego cye cya gatanu. Maze gutsinda igitego cye cya gatanu muri shampiyona, akaba afite assist 10. Urumva ko ni ikintu gikomeye cyane. Petrovic ati urakoze cyane mu wanjye. Kuri dekoderi Azam TV wasanga amasheni arenga 140. Igurire dekoderi Azam TV hamwe na antene yayo y'igisahani ku mafaranga 25,000 yonyine. Ushobora kugura ifatabuguzi rya Azam Pure ku 3,500 gusa ku kwezi. Hari kandi ifatabuguzi rya Azam Plus ku mafaranga 4,500. Wakwigurira kandi Azam Play ku mafaranga 6,500. Mwaduhamagara kuri 0728502002. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.